Yes, turabashimira mwebwe mwakoze subscribe kuri Shenge TV. Namwe mutarabasha kuyikora, turabasaba gukora subscribe, ubundi kujya mujya mubasha kubona ibiganiro byacu umunsi ku wundi. Mukanda subscribe, like and share, ubundi ibiganiro byacu bizajya bibageraho umunsi ku wundi. Uyu munsi hari umuntu wamaye amakuru y'uko ahantu bita ngo ni ku Gisozi, ahantu bita mu Budurira, hari ahantu haba batubwiye ko hari inkuru y'uko hari umuntu wari wagize ikibazo cy'umugore, ariko akaba ngo yaratewe inda n'umuntu w'umutinganyi. Yes, tukaba twavuze ngo reka magere ndebe uko bimeze. Yes, ni ukuvuga ngo aho hantu umuntu yamaye inkuru, we ubwo itanyihamagariye, ati hano muri karitsiye yacu mu Budurira bimeze nabi, hano hari induru ikabije. Turajya tukwitabaze nk'umunyamakuru wo kuri Shenge TV, udufashe umenye ibyo bintu bimeze bite. Yes, nanjye rero ubwo ndavuze ngo reka nk'umuntu w'umunyamakuru wababwiye ko buri munsi ku wundi nzajya mbagezaho izo nkuru cyangwa se ibiganiro ibyo ari byo byose, ariko uyu munsi iyo yose napfa guceceka nayo ibagejejeho. Ubwo navuze ngo ko bakibimbwira ndetse bagezeho muri ukuntu bimeze. Yes, noneho ubwo ngubwo reka turebe, kamanuke ngende ngere ahantu bita mu Budura. Nanjye ubwo nubwo ngiye kuhagera tu, ubwo ngiye kuhagera, ariko reka niko bigomba kumera. Nababwiye yuko haba mu mvura, haba mu kuzuba, ngomba kugera nkareba ibyo ari byo. Ubwo rero reka man, isa man bro. Waguhamagaye bro? Niwe mpamagaye. None se man, hari hepfo bahiye, abantu bari gushwana. Ewana, ni umuntu uja umeze nk'umugabo ariko wambaye nk'abagore. Ewana, bari guserabya ati undi mugore ameze nk'aho atwite. Nawe mpamagaye ngo uze urebe ibyo ari byo. Niwe wari umpamagaye. Uri gutinda man, ahubwo uri gutinda, dore ni hari hepfo. Yes, reka tugende turebe. Bakunze ba Shenge TV, mugomba gukurikirana ibyo bintu. Cameraman, gerageza udukurikire man. Wowe ujye kunyeka inkuru, gerageza. Cameraman, ba hafi aho ngaho turebere bimeze bite. Yes, none byatangiye bite ibyo bintu? Aba bantu rero tugiye kuhatona umuntu atuguwe muri karitsiye ameze nk'umugore. Mutamuzi? Wapi, ntabwo tumuzi. Tubona undi muntu umeze nk'aho atwite. Nubwo rero mise ngo mvuga ko wabona afite nimero zawe nazikuye kuri cano, bareka nkuhamagare uze wifatire inkuru urebe ibyo ari byo, twe byatuyobeye. Ibyo bintu, uwo ni umugabo, ni umugore? Ntago ni umuhani manya ari umutinganyi man. Umwe ni umugore, undi ameze nk'umugabo ariko umeze nk'umugore, nuko bimeze. None se ikibazo njyewe mwamamagaye, ndavuga se uwo hantu ibyo ntabwo biba ari ibintu bya hatari? None se nyuma yaho byaje kugenda bite? Wapi, baracyarwana, bari gutongana man, ntabwo turamenya amakuru. Ntabwo muzi amakuru? Mwemeza gute? Bivuze ngo ugiye kunyereka ngo mbese uwo mutinganya ameze atari mu biki? Ndabizi se, dore ngaba muri kano kabari man. Ari hano muri karitsiye? Ari hehe man? Harimo hariya man. Barimo aho ngaho, bakoze iki man? Bari mu biki man papa? Gera murebe. Ngiye nirebere. Oya, ngiye kureba hano babora bateye, bambwiye nze ndirebe. Bona ni iki man? Oya, naribi. Wewe mbwira, nta kibazo. Nyine ni Imboba, oya, tone gake. Uragura Muzinye iki? ceceka man. Uragura Icyo kubona ibya danger twagura. Hano se mu kabari? Uwinjira ni mu kabari. Yego. Ntabwo ari ikiguzi. Urukumva? Yego. Wagura umuntu ubishaka. Yego. Urumva bro? Wagura n'umuntu. Wagura umuntu ubishaka. Yego. Ntabwo wamugura ko kumutegetse. Oya, ntabwo turi gusaba mama wanjye. Inkweto wambaye. Hano oya. Inkweto imeze ite? Ntabyirenze byayo. Reba inkweto wambaye. Oya. Rato mama. Nayo yanyu yagenga iriya. Harimo n'indaya. Okay, nta kibazo. Yanyu yagiye washaka. Okay, broski, gatwijye, nta kibazo man. Umva se? Turebe ibyo ari byo man. Ntaribi. Ntaribi man. Katurebe bimeze bite? Wowe wari ugiye kunyereka man, bimeze bite? Nuriya man? None se hano hageze ate man? Ntabwo mbizi, natwe tumubonye gutya. Ese ni umukobwa, ni Ntabwo umugabo? mbizi, ntari kugenda ngo. None se bimeze bite? Yes, ko dukomeze turebe ukuntu bimeze hano hantu muri karitsiye, kuko ndabona ari insazi cyane. Bakunzi ba Shenge TV, tuzajya tubagezaho ibintu byose umunsi ku wundi. Wa muntu tumugezeho. None bimeze bite? Urifuza iki? Eh? Uranshaka heke? Oya, none man, hano batubwiye ko hari ibi bintu mufitanye n'umukobwa nazi, iyo nabo biziho. Ntabyo nzi. Ntabyo uzi? Ibyo ntabwo bindeba. None umukobwa ntabwo umuzi? Umukobwa nzi wuhe? Njyewe yumbyina umuhungu basi. Umuhungu? Umuhungu nyine. Kandi nose ese uri umukobwa wowe? None ureba ndeshe. Iki? Ishe chérie. Dore Gashirira amenyo. Iki? Gashirira amenyo ngo Chérie, ibi chérie. ni ibiki wambaye? Ni ibiki yambaye byitsenyereza? Mwana we. Turutse hasi ugere hejuru. Ibi ni ibiki wambaye, chéri? Ibi ni ibiki wambaye? Ni ibiki, man? Waneye inda. Wamuteye inda uno muntu. Yamutera inzara. Waneye inda. Matsiko, itegereze neza, man. Hey, winsakureza. Chéri, chéri, ibi ni ibiki? None man, ibi ni ibiki, man? Barakuroze. Oya, mumbwire, man. Barakuroze. Uyu ni umugabo wanjye, uyu ni Uyu? umugabo wanjye. Uyu ni umugabo wawe? Ii, yanteye inda, ariko reba aho inda igeze, nta kintu afasha. Njyewe? Niho twahuriye. Man, uribeshya. Hari umuntu umpamagaye ngo arakubonye. Ibi ni ibiki wambaye? None sigaho ko mwirwana, cyangwa sigaho ko muri kurwana. Byagenze bite? Chéri, warasanze, chéri, warasanze. Byagenze bite, man? Byagenze? Oya, sigaho, oya, sigaho, oya, funga cameraman, kuro kamera naribi yarazikora, nta kibazo. None bimeze bite none? Nagutende njye. Umva. Komera uko washyukwaga. Iki? Igahagarara. Wasize wowe. None nibiki, man? Seriyo, ufite ikihe kibazo? Nibiki? Chéri, calm down. Bro. Down iki? None Agenda ushyukwa, byakugendekeye gute? Yagiraga ite? Yarashyukwaga. None ubu ngubu bimeze bite? Byakugendekeye gute? Waje kuba umutinganyi ute? Ibi ni ibiki waba? Hey, we, umva, sigaho. Aratwita uno muntu, sigaho. Uno muntu aratwita, sigaho imikuru. None se ntabwo muziranye? Ntabwo muziranye? Reba igihe kigeze, ntabwo umfasha. Iki? Nta kintu afasha. None ntabwo muziranye uno muntu? Cyo mu bibi turaziranye, sibyo? Yego. Kuba tuziranye, turaziranye. Yego. Simbihakanye. Yego. Ariko nareke kunshinza ngo nijye wamuteye inda, sibyo? Nta gihamya bifitiye. None ntabwo muziranye? Kuba twarahuriraga hariya mu tubari, sibyo? Yego. Turira hariya za dobane za hehe. Yego. Ntabwo avuga ko ari njye wamuteye inda. Please, twumvikaneho neza. Chéri, numva. None ndabigenza bate mukabyaramo? Nguniremo inda basi. None wowe. Waretse kunkoraho. None yaguteye inda ameze gute? Ameze gutya? Oya. Eh. Ntabwo ari uku yari ameze. Yego. Ndeba neza use njye. Ntabwo ari uku. Nakubwira ngo Chéri, ntabwo ari uku yari ameze. Eh. Waje guhinduka. Utonde. Ubutinganyi bukuramo iki wowe? Mfite gahunda n'umugabo. Ntabwo waryohewe. Gahunda n'umugabo? Mfite gahunda n'umugabo wari. Ndabike. Kandi mbona nawe uri umugabo. Ibi ni ibiki? Yesu Kristo, ibi ni ibiki, Abanyarwanda? None sigaho. Dore izi ngizi, umugabo arambwiye ngo aramba 50,000, turaturuka izi saha tugere Tondo, sibyo? Muryamanye? Turyamanye, njya akinyuma kuko baranoboye, sibyo? Akinyuma? Akinyuma. Yego. Sibyo? Yego. Yewe, banjye akinyuma, sibyo, bébé, sibyo? Nawe utse. Njye ntabwo ndi bébé, njye ndi neza. Oya, ntabwo mbyemera, oya. Njye ntabwo nteye neza. None? Njyewe ndi umunyamakuru. Uri umunyamakuru? Yego. Ubyutse neza. Ntabwo. Umva nkubyirukiye neza, ufite mu maso. Vuga noye, oya, ibintu bya kubijugunya. None yigira mu byango. Umva, none yaguteye inda ameze gutya uno muntu? Oya, ntabwo ari uku yari ameze. Yari ameze gute? Njye nta nubwo nari nanabizi, birantunguye. None ibi bintu ni ibiki ibi? Ahubwo ntunguye, ibi ni ibiki yambaye? Ibi ni ibiki? Ibi ni ibiki yambaye? Ese njya nkoreraho? Yego. N'umugabo wese Ibi ni ibiki turyamanye. wambaye? Sibyo? Umugabo wese turyamanye akoresha agakingirizo, ukunda barandoboye, sibyo? Njye ndinera, sibyo? Nkabinyaramo, sibyo? Kuko mba nambaye pampa, kuko akabuno baragatoboye, feriyeri z'akabuno baraziciye, sibyo? Feriyeri z'akabuno? Baraziciye. Baraziciye. Baraziciye, sibyo? None Ko njyamana n'abagabo benshi. None Yego. ujya uterana umukobwa inda, wari umeze ute? Nabwo babikora ibyo bintu uri kuvuga? Ngiye, man, umubebe, man, kuba twarakundanaga. Chéri, ntabwo Uzi umugore wa mbere si uwa kabiri, si uwa Ntabwo gatatu. unyibuka, ntabwo unyibuka Njye cya nakunze nashatse abagore benshi, Chéri, ntabwo unyibuka turatandukana, cya abandi gihe. barabasarisha, abandi bagerutse. Nibwo yafashe umwanzuro wo kuba umutinganyi se? Njye ngomba kuba umutinganyi, pepe. Ese chéri, ubikuramo iki? Oya. Ukuramo iki? Oya, none ese bigenza gute wowe? Njyewe nari nje barampamagaye, nari nje kwaka indezo y'umwana. Uraruzi aho imbyigeze aha ngaha, ntabwo ndajya kwipimisha. Yego. Kare. Mfite ibibazo rwose. Ufite ibibazo? None Kuri matsi umva, ugenda ubwire muganga. Kandi warimutse ahandi. Ahandi nari ahantu mwahuriye ngo warahimutse, bimeze bite? Man, nakwimuka narahimutse. Ubwo se ndibaza kugira ngo uneze itangazamakuru, usa n'itangazamakuru, sibyo? Nibyo bikemura Umva, ngiye yamamagaye ambwira ikibazo cy'uko umugabo yamuteye inda, aramwihakana, aramubura, ariko akaba yafashe amakuru y'uko yari ahantu yamubonye. None se ubundi ntibabyibuze? None dusanzwe umeze gutya, mwana? None Amana, kuri umuntu w'umutipe, man. Mbese man, ko mbona uri umuntu w'umutipe, meze bite? Umva, ntabwo ndi umutipe, utongera kunyita umutipe. Oya, siga, oya, siga, oya, twumvikane, siga. Yego. Yewe, nyita ngo baby mwiza, sibyo? Baby mwiza. Baby mwiza, sibyo? Kuko mfite nyashi, sibyo? Nyashi. Ufite nyashi. Sibyo? Urabibona to? None se bro, yego, yewe, none umva se, umugore ari kurira, mwana, umugore ari kurira, umugore ari kurira, man. Reba, ari kurira, mwana, ari kurira, man. None se ari kurira, man. Umva se baby, none umva, ihangane, man. None se Nakwihangana. Tubikore iki, man, kureba bimeze gutya? Numva se Twabikoraho iki? Asa, man, kureba umugore amuteye inda. Wajya munaga namwishyuye, bro. Wambabarira. Ese yari indaya? Yari indaya? Nkajya Atari indaya ni iki? Umva se basi, ari kugusaba ati basi amafaranga make ajye kwipimisha. Iki yo kumuhonga, yo kumuhonga? Oya, ajye kwipimisha umwana atwite, man, n'uwawe rega. Ariko n'uwanjye bifite gihamya, bro. Nagutera inda se? Yo, nerinda iki? Sinjye nerinda, nerinda gute? Ndi umukobwa. Mbabarira, mbabarira. Uri umukobwa? Ndi umukobwa nyine. Ego mana! Narinda gute? Ari umukobwa utera inda? Iki? Ubu yayifashe, abura umuntu ayishyiraho, abura umuntu ajya kuyiha, avuga ati reka ngende nihe matsiko, reka nkubwire. Wambabariye, chérie. Wayobye be, wayobye. None se ngo urugendo n'ibiki? Oya, man, sura ko mukunda njye se, man? Oya, umva se, mbese ntabwo mukunda umuntu ugutwitiye, bro? Umva, reka nkubwire. Ibyo Abakobwa bintu bo muri iki gihe wabivuyemo. Umva se man, ibintu wabiretse na kese. Umva se. Ibyo bintu Sinari umuntu w'umujama, man. Njye ntabwo ndi umujama, bro, nakwiyamye. Iki? Nakubwiye ngo unyite baby. Ariko nyine ni ukukwita, ariko man, siko umeze, man, bro. Sibyo? Kumvira rero. Chérie, chérie. Matsiko. Chérie, chérie, barakuruze. None se nyine umva nkubwire, umva Matsiko. Ngenda. Nyine wowe ihangane, man, uvuge n'umukobwa nyine iki, uriya ntabwo ufite inda, man, ushobora no gufite inda, man. Ndabona ko ari hafi kubyara. Yego, umwana mwiza, ariko umukobwa asa, man, sibona se, man, azaryana umwana mwiza, bro. Man, reka nkubwire, sibyo? Uyu mukobwa yarambabaje, yarambabaje. Nakubabaje gute? Sibyo? Chérie, nakubabaje gute ko ngukunda? Nakubabaje gute ko ngukunda? None se yarakubabaje, niyo mpamvu ufite umwuga wo guhita uba umutinganyi gutya, man? Nkubwire, natuze nkubwire ukuntu byagenze, sibyo? Wanditse. Oya, sigo. None bimeze bite, man, wowe? Yambabariye kubera akamfasha. Ibi ni ibiki? Yabivuyemo. None se man, ibintu wabetse? Umva, reka nkubwire, bro, sibyo? Yego. Kugira ngo uwo mukobwa ngende namuyobe mucike, mitemo inzira w'ubutinganyi. Umubebi yarambabaje. Ndi kumva ameze nabi. Iki? Ndi kumva ameze nabi. Oya, iki, man? Njye nabonye yarambabaje, mu kubona yarambabaje, nari mfite abandi bagore, undi baramusarisha. Kuko uyu si umugore wa mbere, si uwa kabiri, si uwa gatatu. Ndavuga ati njyewe yongewe aho kugira ngo baze bakomeza bankireho inda nyinshi, reka ngire ute, reka mbahunge niyobekere inzira y'ubutinganyi. Urumva, mpitamo inzira y'ubutinganyi. None please, byakunyana ko nkurikira. None se umva se, none se kugiye, man, kugiye, bimeze bite, man? Umva nyine, umva baby, atagukuramo inda, man, atagukuramo inda yawe. Aranapfukamye, man, wamubabarire basi, mubabarire basi, mubabarire. Napfukama. Umva se, reka, mana we, mubabarire, man, mubabarire. Haguruka, man. Umva amajya, haguruka, ihangane, ihangane, ihangane rwose, ihangane. None tubigenza gute, man? Ubu tubigenza gute, iki, man? Mbuze icyo nkora, ndi kumva ameze nabi. Ubu umva umeze nabi? Umugabo twabyaranye nta kintu yigeze afasha, yabaye umutinganyi. Yabaye umutinganyi. Ihangane, ihangane. None se turamufasha kubona yabyanze byose? Iki, man? Yamutereye inda iki? None se man, yari ubyanze, bari bakundanye, bro, bari bakundanye. Yamuteye inda kubera icyo ubu? Eh? Kubera icyo yamuteye? Ntabwo bari kwimutira, bakundanye, man. Bose nta muntu urayitera. Mbese inda We, nta muntu urayitera. Ku buryo wamugira umuntu Ibyo nabyo mute, mwana wo. Ku buryo wagira umuntu gutya ukamutera inda. Nawe uzayitera. None se man, ubu gahunda imeze ite, man? Ntabwo nzi uko nabigenza, sifite aho kujya. Ntabwo ufite ahantu ho kujya? Yamuteye inda, yamuteye. Oya, none se tujye iwabo? Urahaze se? Yamujije. Iwabo urahaze? Ntaho nzi. Yamuzije iki? Yigora. Nawe wakiziza undi muntu wa mutipe we, si uri umusore se? Tere nawe. Si uri umusore, man? Eh. Niwe se niwe wayimuteye. Iki? Ni iyawe se. Ntabwo ari iyanjye. Ubundi ninde waguhamagaye kuza gufata no Yewe ni umushuti wanjye wampamagaye mani. Mbabarira. Iki? Kameramani, mbabarira, ubusunye. Kamera ntaziriho. Oya. Umenye muri Iki? ubunye muri iki wowe? Kandi tujye kumureba. Ndaho Reka tujye kumureba mani. Mbabarira. Oya, numva se winkubita mani, winkubise. Umva uko bimeze. Oya. Azamutse hano tugiye kumureba. Wowe se wambwiye ko haza Waje se? gukora iki hano? Wowe se wambwiye ko haza? Waje gukora iki hano? Wowe wambwiye ko haza? Waje gukora iki hano? Waje gutara amakuru. Oya, sigaho se kandi. Winkubita mani. Ufashije iki? Umva nyine nkubwire, umva nyine nkubwire. Tuzamuke hano ruguru. Yabaye umutinganyi wowe. Ntabwo ajya bimugeze ariko. Ufashe iki wowe? Reka tuzamuke hano ruguru turamubona nyine. Genda hoshi. None se sigaho. Genda hoshi hano sasa. Ako se ibi ni ibiki mwakabyaramo? Ibi ni ibiki? Oya. Oya, sigaho. Attention. Oya, sigaho. Uzaze Tuzamuke hano ruguru. Ufashe iki Ubwo wowe? ndigendera. Ndagenda nagufashije. Reka tuye mufashe mani. Basi mfasha rero. Nyine tuzamuke ruguru aho yagiye. Reka tumubona. Mutaza no kunkuriramo inda dore igeze amezi 8. Reka tugende gake. Ntiyamfashije. Nyine tugende ihangane mani. Umva se. Reka tuzamuke gake nta kibazo. Oya. Nuse ko wicaye hasi. Ko tubigenze gute? Ikintu sifuza ko bigenda bite. Reka tujye kumureba uwo muntu aha nageze. Sibyo? Umva nyine. Basi hamagara abantu bose bapfa. Iki? Ndikumva mufate. Umva se. Reka tuzamuke hasi. Ababuretse gake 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 gake. Yego. Ayiwe. Gake gake we. Yego yego. Tuzamuke. Tuzamuke nyine. Binteye agahinda birantunguye. Ihangane tugende mani. Ihangane. Umwana wakoze kudufasha mani. Yego. Dufashe kabisa. Nese tuzamuke turebe basi. Iwabo se nabonye waza se. Reka tujye kumureba iwabo. Sibyo? Sibyo byiza? Reka tugende nta kibazo. Mani njyewe nsanzwe mfasha abantu. Iki? Gake gake gake. Reka tugende mani. Gake gake. Yego. Gake gake. Ngo tugende gake nta kibazo.